heru mayifurenzi mbayikazi mu kigan cyacu cy'uyu munsi nizere ko umeze neza aho uri hose nizere ko uyu muntu kugenda neza haba mu buzima busanzwe haba mu mibanire yanyu n'aho umuntu ashakanye cyangwa se n'urukundo rwanyu nzi neza ko hari ikintu vido zacu zazabamariye mu mibanire yanyu kuko hari igihe uruye inyigisho wazishyira muri puratike mu by'ukuri ugasanga zigize akamaro mu buzima bwawe So rero ni ikintu cyiza cyane kandi mujye mutuha fidibake mujye mutubwira uburyo byagenze muri komenti zanyu kugira ngo biradushimije cyane ko nicyo kintu tuba twifuza burya kuba byabafasha ko tuba tuzi ko bikora umuti iyo mwabikoze neza nk'uko tuba twababwiye ndetse rero ku muntu usigaye ijana yacu bwa mbere ndagushimiye cyane ndetse nakubwira ko kanasabisikariye ukanasabisikariye kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza kugira ngo umwe mu nyamuryango wagize amahumbe sitive izindi vido zose zazisohora cyangwa se zazisohoka

inzi neza ko ikintu cyose watubatse twakibona igisubizo kandi ni cyiza cyane kujya kutubaza turabyishimira cyane ntabwo turabikunda cyane kuko bidufasha kuba twanabagerera ku byifuzo byanyu baba mufite kuko aricyo kintu cyose tubesheje hano so rero kuba umuntu wifuza kugeza iyi video ku nshingiti ziwe deba uhazwe urabona ahantu handitse sheya urakanda sheya kugira ngo barahita bakuzanira andi ma social medias kugira ngo iyi videyo ubashe kuhayisangiza n'inshuti zawe zose haba kuri instagram kuri facebook ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga biba byiza cyane uyu munsi urabona bafite inyigisho cyangwa ikiganiro kivuga uburyo ki ingaruka ziba ku muntu uhagaritse kuri muruza bitsina mu gihe yari yamenyereye hari abantu baba baramenyereye kuri muruza ariko mu by'ukuri akayihagarika agahagarika gukora imibonano za ni ikintu rero kimuzanira ingaruka mu by'ukuri mu gihe wimenyereje ikintu ukareka kugikora nk'uko mu kiganiro by'ubushitani nababwiye ko burya biba byiza cyane niba ukora mu mibonano hari ingaruka nziza cyangwa se ibintu byiza igura imibonano za ibasha kuba yagufasha mu mubiri wawe rero mu gihe wabyimenyereje ahangaha bitandukane na wa wundi ubwo ati nabikoze rimwe gikusa cyangwa se nabikoze kabiri gusa uya njye kubugana na wa wundi wabikoze inshuro nyinshi mu by'ukuri ariko ukabasha kuba yabireka njye kuwubwira ingaruka mbi zabyo nubwo yewe gashobora kuba atari uwabyizaniye ariko mu by'ukuri njye ari kukubwira ingaruka mbi zikugeraho mu gihe wahagaritse kuba wakora imyitozo ya bitina rero ahangaha ni ibintu bishoboka cyane rero hari ukuntu umuntu ashobora guhagarika imyitozo ya bitina kandi mu by'ukuri yayikoraga cyane aha ngaha nk’umugore n'umugabo babanye barashakanye bakoze mariage hari igihe kenshi ntabwo bakoze divorce akora divorce mu by'ukuri kubera ikintu bapfuye cyangwa se kubera umumaro undi yateye undi akumva mu by'ukuri arazinutswe akumva nta wundi muntu ashaka nta wundi yongera gushaka ngo babe babana aha ngaha rero bizatuma utongera kubona amahirwe yo kuba wakora imyanzuro ya rero ngiye kubwira ingaruka bishobora kuba byakuzanira cyangwa se hari abantu nanone usanga babana ugasanga ni gafurindi na boyifurindi ntabwo barashakana ariko mu by'ukuri akenshi usanga bakora impamvu za bisi cyane nk'abantu babanye nk'abantu babyemerewe nk'umugore n'umugabo nabyo bibaho cyane kandi ni ibintu bisanzwe rero ugasanga nanone barabihagaze barashwanye mu by'ukuri ugasanga na none rero wa undi washwanye n'undi ugasanga yumvishe mu by'ukuri muri bo mutima we nta rundi rukunda gifite nta wundi muntu babana arazinutswe reka mvuye kuzinuka rero ugasanga ntibijye kuremoza bitsina nkuko yari yamenyereye kandi mu by'ukuri yamenyereye nk'umuntu washakanye nundi aha rero bizatuma none ugirwaho ingaruka ngiye kubwira mbi zo kubahagarika gukora ibibazo by'itsina mu gihe wari wamenyereye ari umubiri wawe usanzwe umenyereye ari ibintu usanzwe umenyereye muri wowe warimenyereje gukora ingaruka ya mbere rero ikugeraho mu gihe wagaritse gukora ibibazo by'itsina kandi mu by'ukuri wamenyereye ntibushake gukora ibibazo by'itsina buragabanuka ubushake bwo kwakorera mururindwi za bisina buragabanuka cyangwa se bukanagenda burundu ukumva ntabyo ugishaka mu by'ukuri nk'uko tubizi igice cy'umubiri wawe reka ngo nk'urugero nk'umuntu wakora siporo umuntu ukora siporo ateruye ibyuma mu by'ukuri iyo ubikora umubiri wawe uramenyereye rero iyo uhaciye munsi umwe cyangwa iminsi ibiri utabikora unarwara ukumva urarwaye ukumva wapi ntabwo bikimeze neza ahangaha rero uzasanga mu by'ukuri ubushake bwo kubakora ibibazo by'insina bwaragabanyutse bwaragiye mu by'ukuri ukumva ntabyo ugishaka ni hano uzasanga ubonye umuntu ngo kuyikorana biratinze yego ariko ubonye umuntu ngo ujya gukora ibibazo by'insina ariko ugasanga ntabwo umuryohereza ntabwo umugereza ku ndunduro nta wa wundi wa mbere mwakorana ibibazo by'insina kuko hari ukuntu muri wowe mu mubiri wawe uri kumva utameze neza cyangwa se hari umuntu umubabaro wawe undi wa mbere yagusigiye bituma rero bumva ubushake bwose bwarashize muri wowe kumva n'ibintu utagishaka ni ibintu wumva muri wowe utagishaka bimwe mu biba by'abasina rero ubushake bwo kuyikora buragabanuka biterwa n'uko rero uba wararitse gukora ibintu by'abasina igihe kirekire kandi mu by'ukuri wari warabyimenyereje warayikoreraga bwa mbere akenshi kenshi cyane bitewe n'umuntu mubana cyangwa se umuntu muri kumwe muri kundi ugasanga ni ikintu mukora cyane rero ugasanga ntabwo ari byiza ku mubiri ikintu na kimwe nakubwira rero kikunze kubaho nk'ingaruka yo kuba umuntu wakoreraga bimwe mu biba ugasanga ntakiyikora. ni ukurota kenshi ko n'intu ntuzo bitina kuhirota kenshi aha navuga nk'uko tubizi mu gihe kingibi abasora akenshi usanga biyirotera biroteraho So kwiroteraho kuyirotera aho rero ahangaha bitandukanye n'ibyo ndi kuvuga ahangaha uzasanga n’umugabo umugabo w'imyaka mirongo itanu cyangwa se umugabo w'imyaka ingahe akenshi muri munsi yirotera aho ugasanga yirotera mu ijoro bitewe n'uko yakoraga ibimero za bitsina ariko kenshi yari yamenyera ko nta kikora mu by'ukuri ugasanga muri bo n'ubwabo bateye ipfunwe nta muntu ushobora kumenya umuntu ashobora kutabimenya ariko mu by'ukuri ugasanga biguteye ipfunwe ibi ngibi ndi kugira ngo ngo iyo biterwa n'uko umuntu aba yamenyereye icyo gikorwa yari amenyereye kuba yakora ibimero za kenshi cyane ayikorera nk'umuntu wisanzura niba afite umuntu bayikorana ari ibintu bisanzwe yamenyereye umubiri we yabyimenyereje mu mubiri aho ugasanga arabibuze rero izi ngigi kugira ngo ntibwira ni ingaruka zigenda zikugeraho mu by'ukuri mu gihe uhagaritse gukora imibonano mpuzabitsina ikintu nakubwira rero ntabwo umubiri wawe ugishoboye kwifata cyane aho duvuga ku bagore ntabwo umubiri wawe wabishoboye kwifata mu by'ukuri mu gihe ushatse kunyara kuba wakwihagarika ntabwo ari ibintu bigukundira cyane kubera rero burya kuba umuriro wakora imibonano mpuzabitsina cyane cyane ku bagore undi we ndi kuvuga bigufasha kuba wakifata mu gihe ushatse kuba wanyara inkariza ukabasha kuba wazihika ukazihagarika ukagira igihe ushakiye ariko mu by'ukuri mu gihe imoronko z'abitsina yawe yahagaraye mu gihe byahagarariye kandi mu by'ukuri urabona yamenyereye ni ikintu kitazakorohera cyane ntabwo bizakorera kuba wakifata ngo ubitsa inkariza bakunze kuza akenshi uzasanga ushobora no kwinyaraho mu by'ukuri iyi nayo ni ingaruka rero mu by'ukuri itera itera kuba umuntu yarakoraga ibinyabiziga by'itsina kenshi ugasanga arubitse bidakwiyeho ko ibintu ndikubwira bishobora kukubaho hari indi ndwara ufite birashoboka cyane hari indi ndwara ushobora kuba ufite bigatuma uhura na bino bintu ariko mu by'ukuri n'ibingibi ni ahanini biterwa n'uko ushobora kuba wabimenyereje ko uri mu binyabiziga by'itsina ariko mu by'ukuri ukayibura bitewe n'impamvu nagiye nk'ubwira bitewe n'izamu mpamvu nagiye nk'ubwira zigiye zitandukanye ukaba wabura nk'umuntu mukwiye kuburana cyangwa se ku by'ukuri umwanzuro wawe ugasanga urabibuze ikindi kintu nanone nakubwira kwiheba kwiheba ni ikintu na none giterwa no kuba umuntu yakorera serivisi nawe arigusanga yabuze umuntu yakorana cyangwa se yahagaritse ukiheba muri wowe ukumva ko nta wundi muntu ugishaka nta kindi kintu uvuyemo muri wowe ushaka ntabwo ukiryoheye cyangwa se umuntu yagukoreye mu by'ukuri uvuga ngo ndungune mu rukundo ugasanga ni ibintu biguhangayikishije cyane siko rero ni ikintu tugomba kubanza kwibazaho mu gihe ufashe umwanzuro wo kuba wagarika gukora impanuro za bitsina mu gihe ufashe umwanzuro wo kuba wabwate nta wundi muntu uri bushake niba nakoze impanuro za bitsina n'ubu ngubu bikanga nta wundi muntu uri ni uyu nyine ubwo byarangiye muzuhuye ariko umenye ko mu by'ukuri izi ngaruka nzi kubya zizakugeraho kandi bizakubangamira mu buzima bwawe so rero biba byiza cyane wivuga ati ntandukanye n'ibibwa ariko mu by'ukuri niba hari ikintu ntamenyereye umubiri wanjye niba hari ikintu ntamenyereje umubiri wanjye nd ntabwo nkurangira inzira yo kuba wagenda ngo ujye kujya ugura abakobwa nibikintu ntibikene nkuko mubizi neza ko nanone gukora imibonano z'ibitsina n'abantu benshi bagiye batandukanye bitera bitera indwara nyinshi zitandukanye na byo byakubera ikibazo rero shyaka uburyo ki wabigenzamo uvuga ati niba nshingiye gushaka undi muntu kwayikorana kugira ngo umubiri wanjye urusheho kugenda neza niba nabyimenyereje rero ugomba kurushaho kubikora kuko ntabwo ari bibi biranavura mu gihe ubikora n'umuntu umwe utabikora kenshi cyane ubikora n'abantu bagiye batandukanye aho niho wakuramo indwara ikintu na nakubwira kugabanuka kw'igitsina burya igitsina iyo kidakora biragabanuka igitsina cy'umugabo kiragabanuka kwa kundi gufata umurego bizagenda bivaho ugende usange bigiye bivaho so rero ni byiza cyane niba ufite umuntu umwakorera mu kubironko k'ibitsina bikaba bitandukanye kugira ngo igitsina kitagabanuka mu by'ukuri ni byiza ko ushaka undi muntu wakora mu by'ukuri kuko burya bizatera kugabanuka igitsina mu gihe utamaze igihe utakoreshwa mu kinyarwanda cyacu bavuga ko gitonda ingezi so rero niba udakoresha igitsina cyawe ngo ugikoreshe nk'umuntu w'umugabo kizagabanuka uzasanga cyaragabanutse uzajya wumva wonge gushaka kugikora utagishobotse bita rero ni cyo bintu nakubwira kurangiza vuba nk'uko mubizi mu gikoraniro za bisina bituma wifata kandi ukamenya ati ndabikora muri ubu buryo biratuma ndushaho kugenda umenya uko nyabyohereza umuntu gikora mu gikoraniro za mu by'ukuri niyo umaze igihe kirekire ngo uzi igihe kirekire waba uzi umuntu gukora mu gikoraniro ntabwo cyangwa se wari wahagaze kubera impamvu zawe bwite ngo kuyisubiramo ntabwo uzi bwa buhanga ntabwo ukibufite bwa buhanga bwo kuba wakora ibibazo biba neza ntabwo ugifite za mbaraga zo kubabwira bati umugore wanjye ngiye kuba namutegereza kugira ngo umubiri uciro kugenda neza kugira ngo turangirize rimwe ntabyo ugifite ujya umubiri wawe warananiwe niyo mpamvu usanga bavuga ati tukuvuga igihe uge kwa muganga umubwira ikibazo ufite umubwira ko wari ufite umunyungu uko ari umubiri w'ibitsina kubyukuri ukaba warihagaritse ashobora no kurangira umuti wo kwikinisha kugira ngo mu by'ukuri bwawe ushakiye ubwenge kuzako simudukuno wari wenda simakose zimaze kugira byaba bikimazi oya niba mu byo tukubugana waramenyereye ukora muri zabitsina ukasanga ni ikintu cya umuriro wamenyereye yari waramenyereye wihagarika ntabwo ari byiza ntabwo ndikubwira wowe ngo wowe utarayikoze cyane ngo uyikore kenshi niyo utarayikoze cyane sava ni ibintu byiza cyane umujyi ushatse kwihagarika wihagarika bigakunda ariko mu by'ukuri wa umuntu uyikoze imyaka myinshi cyane umuntu uyikoze imyaka myinshi cyane yamenyereye ntabwo ari ikintu cyiza cyane kuba wahagarika imyirondoro y'itsinda kuko bikugiraho ingaruka nyinshi zigiye zitandukanye uzajya kwisanga usanga ibisubiyemo bitagikunze nta bushobozi ugifite igitsina cyo cyarabaye igito utakizi kugikoresha nk'uko mbere wikoreraga mbere gukoreraga umugore wawe ugasanga ibintu bimeze fureshi ugasanga aragushimira cyane kandi amarangamutima yumva muriwe agushima cyane ukwiye kumutima ariko mubyukuri niba waragaze kuri murandasi wawe kandi byukuri umubiri wawe niwo njya kuza kuyikora bwa nyuma ni ikintu kizagugora cyane kugira ngo wongere kujya kugira kuri iyo yarevu wari ugezeho wari umaze kuba umusaza mu gakino kamwite gutyo wari umaze kuba umuntu uzi ibintu mu gakintu mu kuba wakora murandasi wawe ariko mubyukuri niba

mu gihe wabashije kuba wahagarika imibonano za'ibitsina mu gihe umubiri wawe wayamenyereye si ubungubu ku musozi rero ndagushimiye bimaze kukubwira mu by'ukuri n'ingaruka zishobora kukubaho mu gihe wimenyereje imibonano za'ibitsina ariko mu by'ukuri ugasanga urayihagaritse bitewe n'impamvu runaka si ubungubu ntabwo ari byiza niba uziko ukora igikorwa cy'imibonano za'ibitsina ari cyo umubiri wawe wamenyereye worangije umubiri wawe hagati y'uwo mwakundanye cyangwa se n'uwo mwashakanye ni ibintu rero bisaba ngo niba mutandukanye gerageza uburyo ki wawe ntubikore kenshi ngo twagunde yego birumvikane ariko ubikore kandi n'umuntu umwe nk'uko mubizi ko gukorana n'umunani zawe nawe ku mubiri wawe rero kugira ngo wirinde izi ngaruka n'uko wakora imibonano zawe ugakomeza uzikora ukayikora imibonano zawe nawe utayikora kenshi ariko ugashaka undi muntu uyikorana nyuma ya wundi ugashaka ubundi buryo bwiza umubiri wawe bizakwica bizakwica cyane mu gihe utakiyikora kandi umuriro waba wabimenyereye rero nizere ko umuntu kandi n'ibyishimo igiyemo bayi bayi ngari kumwe na gisire mu pezerisi ndabakunda cyane na ho ubutaha